Hello guys, ndabasuhuje mwese. My name is JC, nitwa JC nkora kuri MTV mwarimu TV. By now, ngiye kukwereka uburyo abantu benshi bakunda kwibaza nimba umuntu wese ugira YouTube channel ahembwa. Kuba wagira YouTube channel ntabwo biba bivuze yuko uhembwa. Umuntu wese ufite YouTube channel ntabwo ari kimuhemba. Ahubwo kugira ngo YouTube channel iguhembe, ngiye kukwereka uburyo binyuramo n'inzira bicamo. Ikintu cya mbere ubanza gukora, banza ukore subscribe niba utarayikora kugira ngo ibintu bikomeze kuba neza cyane. Ikindi wakora ni uko wakanda share ugahereza n'abandi. Kugira YouTube channel ni byiza kandi ni iby'agaciro. Gusa nanone kugira ngo utangire uhembwe bisaba gukora cyane, hari byinshi usabwa. Bimwe mu byo usabwa rero ni ibigiye kukwereka. Ubusabwa byibuze abantu barenze igihumbi bakoze subscribe cyangwa biyandikishije kuri channel yawe. Urabona ko njyewe mfite abantu igihumbi na miliyoni ijana na mirongo itatu. Ikindi ubusabwa byibuze abantu amasaha ibihumbi bine by'abantu barebye ibikorwa byawe kugira ngo wemererwe kuba wahembwa cyangwa wajya muri partner program. Ikindi ubusabwa kuba ufite two-step verification bivuze ngo umutekano uhagije kuri account yawe. Ikindi ugomba kuba ufite zero active community guideline. Ni ukuvuga channel yawe iramutse iri mu makosa ufite strike, nzabasobanurira uburyo zijyaho kuri community yawe. Igihe rero channel yawe ihagaze neza gutya, nta kabuza ugomba guhabwa email yo kwaplayinga kugira ngo nawe utangire uhembwe. Umuntu wese rero ufite YouTube channel abasabwa ibi bintu: kuba ufite abantu barenze igihumbi, kuba ufite byibuze ibihumbi bine by'amasaha warebewe video zawe, kuba ufite two-step verification, no kuba ufite zero active community guideline. Ibyo bintu uramutse ubyujuje, nta kabuza uhabwa email yo gukora apply yo kwaplying kugira ngo nawe ujye muri iyi program. Ubusabwa biriya bintu, iyi program rero dufite ibintu bitatu: review partner program tabs, sign up for Google AdSense ndetse na review. Uburyo rero ibi ngibi ubihabwa ni igihe wamaze kuzuza biriya bintu tumaze kubona. Ufite amasaha ibihumbi bine, ufite abantu igihumbi, ufite two-step verification open active, zero active community guideline, nta kabuza urahabwa application email ikujyana muri iyi channel monetization system. Channel monetization system izaba irimo partner program tabs, sign up for Google AdSense ndetse na reviewing. Izi option uko ari eshatu zose uba ugomba kuzuzuza nyuma yo gukanda apply tab. After uba ugomba gukurikiza amabwiriza ya YouTube yashyizeho kugira ngo uhemererwe kujya muri partner program completely. Ikindi ubusabwa kuba udafite copyright crime muri video zawe. Ikindi nanone ubusabwa kuba udafite active community guideline, ni ukuvuga udafite strike, ufite zero community guideline. Icyo gihe uzahabwa email yo kwaplayinga kugira ngo wemererwe kumonetiza cyangwa se monetization channel. Ibi ngibi rero uko bikorwa ntabwo ari umuntu ubikora, ni system ya YouTube ibikora. Yes, hanyuma uzaza ahangaha ubwo n'igihe wamaze kuzuza ibisabwa. Uzahabwa email ukande apply. Nukanda apply uzahita ubona ngo start partner program terms. Nukanda muri start uzasangayo amabwiriza agenga aba YouTube partner program. Uzagenda ubikurikiza. Numara uzahabwa icyo bita sign up Google AdSense. Hanyuma rero nibikunda neza umaze kuzuza Google AdSense account, izahita ujya muri review. Review nuvayo uzaba ufite amahitamo abiri: uzaba ufite message ya congratulation kuba wemerewe kujya muri YouTube channel, YouTube partner program. Iyo wabaye accepted ni uko bigenda, message ni uko izimeze. Uzaza uhabwa ngo congratulation, your YouTube channel
Warimu TV has been accepted into the YouTube Partner Program and is now able to monetize on YouTube. Yes, hanyuma rero iyi message uzayihabwa igihe wavuye muri review babonye ku channel yawe nta kibazo na kimwe ifite. Nta content z'abandi, reused content, ndetse nta last trick ufite, nta na copyright ufite. Icyo gihe review idicyo izakubwira ngo congratulations. Icyo gihe uzahita utangira kujya muri database yo guhembwa nkuko uri kubibona. Estimated revenue balance zero. Icyo gihe kubera yuko uzaba wamaze guhitamo igihugu nka America kandi America ikoresha US dollars, icyo gihe balance izaziriho amadolari. Nuramuka uhisemo amayero, icyo gihe balance yawe izazifite euro. Hanyuma rero twa turi kurebera hamwe ibisabwa kugira ngo umuntu yemererwe guhembwa na YouTube. Kuko abantu benshi bakunda kwibaza niba umuntu wese ufite YouTube channel arahembwa. Igisubizo wacyumvise. Kugira ngo wemererwe guhembwa cyangwa se uhembwe na YouTube, hari ibyo usabwa kuzuza. Iyo byujuje ntakabuza urahembwa. Ushobora rero kubyuzuza nabi ukabyuzuza ufite amakosa menshi. Utanza kubwira uburyo YouTube channel zifungwa n'inzira bicamo. Icyo wakora kugira ngo YouTube channel yawe idafungwa nabyo nzabikubwira. Hanyuma rero ibi ngibi ni ibyiciro bitatu uba ugomba kuzuza kugira ngo ujye muri partner program cyangwa se muri partner program nyine muri program y'abafatanyabikorwa ba YouTube. Icyo gihe nawe uri umufatanyabikorwa wayo. Iyo uri umufatanyabikorwa wayo, ibikorwa byawe biba ugomba kubihemberwa nyine. Kugira ngo rero ibi byose bigereho tubonye icyo bisaba. Kuba wamaze kureviewing partner program terms, ikindi wamaze gufungura AdSense account, kuba ufite email yawe ndetse yuzuye iri active. Hanyuma iyo ikunze, iyo ikozwe neza uhita ujya muri reviewing cyangwa se review, ubundi ugatangira guhembwa nawe. Iyo havuye amahoro ugomba kujya muri programme y'abafatanyabikorwa ba YouTube ku buryo nawe ibikorwa byawe biguha amafaranga. Kwibutsa yuko gukora subscribe ari iby'ingenzi ndetse no gukanda share ari iby'ingenzi cyane. Twa turi kurebera hamwe rero ibisabwa kugira ngo nk'umu YouTuber uhabwe amafaranga. Iyi message irashimisha cyane nka congratulations, your YouTube channel Mwarimu TV has been accepted into YouTube Partner Program. Wow, and now about to monetize YouTube. Yes, thanks for watching. My name is JC on the MTV Mwarimu TV, and just make a subscribe if you never do it. See you.